APR yatangaje igaragaza n'amafoto yo gusinyisha rutahizamu Sheikh Djibril Ouattara ni rutahizamu y'imyaka 25 w'umunya Burkina Faso wakina ekipe y'igihugu ya Burkina Faso akinira amakipe akomeye arimo Berkane kuva 2018 kugera 2024 numva ni imyaka nk'itandatu. Hanyuma rero aza kwerekeza muri ekipe ya JS Kabylie asangamo umutoza witwa Abdellah Benchika n'umutoza w'umunya Algeria utoza ekipe ya JS Kabylie. Uyu rero Benchika ntabwo yamukunze kuko nubwo urebye statistics usanga aratsinze igitego kimwe mu mikino 14 yakinnye ariko yabanje imikino 3 gusa mu gice cya mbere cya season. Urumva ntabwo yari first pick, ntabwo ari rutahizamu ukoreshwa cyane. Bivuga ko rero umutoza yatunguwe n'urwego rwe n'abafana ba JS Kabylie ntabwo bamukunze. Ejo narebaga kuri page ya Facebook y'umunyamakuru umunyagana bita Mickey Junior abantu kumbuga zose nyene za internet muramubona amwe mu banyamakuru bafite transfer cyane za hano muri Afrika n'abaperi kuri YouTube bamaneho imitima y'umwe ya mu Manuel nditegereje arenza hanga n'amakuru yo muri APR yabona ngamenya muri Reyo gusa ashimugende reka mbatemo uracyababwira akiri muri Kabylie uyu rutahizamu akiri muri Kabylie. Iyi transfer rero APR kimara kwishyira hanze n'amafoto nabonye afana abakunzi b'ikipe ya JS Kabylie barimo baca intege cyane abafana ba APR bavuga ko ari rutahizamu w'imfube ngo tazatsinda ibitego. Nkunganiye ndakunganira muri JS Kabylie yaragifite amasezerano bano icyabayeho JS Kabylie yahinduye ngo ubuyobozi yego ubuyobozi bwarahindutse so ubuyobozi bwaje urebye nyine bwaje butamwumva bibaho yemwaga miliyoni 22 muri JS Kabylie 22 muri bazanga APR umukinnyi aza kumuhemba ikirere umuziki ntiramuhemba cyane. Uyu mukinnyi ekipe yamuhaye leta imuhana amafaranga y'imperekeza kugira ngo yemere gutandukana nayo ayo yakenyereyeho. Ariko APR nubwo nta kintu yishuye ekipe ya JS Kabylie yahaye umukinnyi signing on fee mbaza ngo nangahe noneho yamuhaye ataratangira guhembwa iyo kugira ngo asinye bayita Fredo signature. Iyo myaka 2 nyine yasinye, iyo myaka 2 yasinye yahawe angahe? Uyu mukinnyi yahawe $90,000 kugira ngo asinye imyaka 2. Iberi kuba 90 twagiye kuba mwandike bana APR manuri imitima arenze n'amakuru yo muri APR agira rovuyanga ntari hano se aho mbesha mvuguruza Lorenzo ndiyo yahamyeho $90,000. No kuvuga ngo $90,000 ndakuba na y'amafaranga nababwiraga ko 400 nangahe $120,000 birashyika muri miliyoni 120 zirenga. Amafaranga APR izayabona itabona se izayabona APR cyangwa kugira ngo ni mugenzi wawe we yabura ariko yireke ariko kugira ngo APR yacangagishwa no guhindura imboga ni miliyoni 127 miliyoni 127 niyo mafaranga yahawe nka Fredo signature 127 nazo zibika ahantu uzibika ahantu ubwo twatanye ntibimugiyeho cyane ufite n'agakaramu wakwandika 127 ni Fredo signature. Uyu mukinnyi uri bazanga azajya ahembwa ngahe? Umushahara buri kwezi nyine, buri kwezi umushahara buri kwezi. APR uziko ntihemba ku gihe, ihemba mbere y'igi 22 ihemba mbere y'igi. Abona ukuntu hano twahembwe tariki 23 kwera iminsi mikuru. APR yugo nuko bihora ni mbere y'igi ihembwa nkawe hembwa nkanjye mu kwezi kwa 12 ubone amezi 12 y'umwaka. Mu kwezi kwa mbere barakuryamanye ba Gilbert, mu kwezi kwa mbere baragufasha ihembwa mbere y'igihe. Uyu mukinnyi azajya ahembwa $9,000. Ni nayo mukinnyi uzajya ahembwa amafaranga menshi muri ekipe ya PRFC. $9,000 kuba ariko twakubye 90 kubye 9 ni miliyoni 12 ni 798 ayo izo miliyoni 12 zinkubire amezi 28 zinkubire inshuro 14 inshuro 24 si imyaka mu myaka 2 ni miliyoni 307 miliyoni 307 niyo mafaranga azahembwa mu myaka 2. 307 iteranyaho za 127 127 ubu ni umupira ubwo ahita ruhago ni miliyoni 434. turacyari amafaranga azamugenda ubwo ni mu myaka 2 ubwo dufashe Fredo recruitment cyangwa Fredo signature ukongeraho n'imishahara turacyagenda mu by'umukinnyi yemerewe kwishyurirwa inzu yo kubamo
logement aparitoma abakinnyi bo kuri uru rwego bahembwa amafaranga aparitoma yabamo y'amaki urabizi uburyo ubukode bwazamutse nibura igihumbi cy'idolari ubwo ni 12 nziza cyane kuri amafaranga twavuze yo total teranya 24 bya logement kumucumbikira 24 y'idolari ubwo nyine mvuze mu meza mu myaka 2 aho igihumbi ku kwezi turimo turareba bijyanye n'isoko ry'i Kigali amazu ayo ntabwo nayabwiwe ariko abakinnyi bo kuri uru rwego niba zibana muri apartment umuntu uhembwa 9,000 amakuru ko bazamwishyura inzu yo kubamo ni igihumbi cy'idolari minimum n'ibyo zayishyurirwa ubwo 24 mu myaka 2 y'idolari okay ndahita mbikubwira mu manyarwanda bamwita Sheikh Djibril Ouattara n'umunyaburkina Faso mu myaka 25 ntabwo ashaje tuva ngo yakinnye muri za Berkane 2018 yabaye miliyoni 464 464 niyo mbumbe y'amafaranga azagenda kuri mukinnyi mu gihe cy'imyaka 2 uyu rutayizamu Sheikh Djibril Ouattara. Abantu bambazaga nimero azambara bambazaga nimugoroba kuri social media uyu mukinnyi nimero jezi yahawe ejo asinya nta nimero yariho nta nimero yariho imyitozo ya mbere byari byitezwe ko ayikora uyu munsi ya mu gitondo ubwo nibwo aza guhura n'umutoza nibwo tuza kumenya nimero araza kwambara ntegeza ko imyitozo ya perikina ibasanga ya mu gitondo bakora saa 9 ariko iyo nimero kanye kubwiye ni kangahe baza kumuha rero uyu rutayizamu Ouattara azajya yambara nimero 10 yari yande muri APR hari umuntu wifite simbizi murebe neza nyuma ya Jabel Saronde wayambaye ntawe kwamarwa na Jabel arya Katega yabamuhaye kangahe Elia Kategaya amuhaye 10 se abo bamuhaye 10 APR ndumva nta nimero 10 yagira ariko nimero 10 ni yazajya yambara Leo Messi bihagazeho 99 Leo Messi so urambaza ruvuyanga mukaya mwambwira ngo nze gukora commentaire kuri ku byo nakurikiranye wenda kumbuga nkoranyambaga n'imbuga za internet kuri rutayizamu bijyanye n'amafaranga hari abantu bumva tuvuga izi miliyoni 500 magana ngahe mu myaka 2 bagatekereza ko ari amafaranga menshi ariko commentaire nakoraho mu bijyanye n'imari mu bakinnyi niyi uyu mukinnyi twebwe turacyari inyuma nyine nibyo ngiye kuvugaho avuye ahantu yahembwaga ibihumbi 16 aje ahantu yahembwa ibihumbi 9 urumva ni nkaho yagabanyije hafi kabiri sibyo iki ni ikintu nyine kiba ku mukinnyi akigomwa amafaranga kugira ngo akoze Rujugiro ngo numero 10 y'ubundi yambarwaga na Apama Songwe Bemo yaragiye munyagwa yarayimaye gute gwe akoze Rujugiro Bemo Apama Songwe Rujugiro nizira ko aryohewe cyane uryo nimo gusasanura inkuru ya Ouattara ndishimye cyane yanayiguyeho niba gake nyimirikinga nyi kama bayita kuyikama ndayikama zitinyana urumva uyu mukinnyi avuye ahantu hembwa 16 urumva ni hafi kugabanya hafi kabiri ni ikintu nyine kiba ku mukinnyi utarabonye umwanya wo gukina ushaka gukora kariyeri yego yigomwa amafaranga mudatekereza ko yabahenze yigomwa amafaranga wenda mu bijyanye na Fredo Recruitment yo sinzi urumva nimba ari 90 urumva ni 45 ku mwaka umukinnyi uri kuri urwego n'ubundi ntihajya munsi niyo mafaranga macyari wagura umukinnyi uri kuri urwego so iyo uyumva kumva tuyavuga hano mu Rwanda ko umukinnyi yaguzwe 90 by'idolari na idolari rigeze wumva ari menshi ariko ugereranyije naho APR ifuza kugera nanone ntiragerayo iracyari hasi cyane impamvu abantu bahita biseka nuko babazi ko mukiye baboreyo siporo ibaraciye akarongo ko na 30 itapfa kubigezamo urabyumva so wakumva rero iyo gap iri hagati y'amakipe abirahanganye kumva ko Rayon Sport itageza muri 30 undi akaba ari mu bihumbi hari n'abagurwa 100 hari mu bayaguze mu mpeshyi harimo abaguzwe ibihumbi birenga 100 ejo bundi Yanga yongeye mu Kongomano wakiniraga Vita Club bita ngo ni Jonathan Ikangalombo yego yamuguze mu 200 by'idolari signing fees twavugaga 200 impamvu igeze kuri urwo rwego nuko nayo ishobora kugurisha Fiston Kalala Mayere kamutanga muri pyramide bakabaha 100 ubu ngubu mushaka ntekereza ko ashobora gushakwa n'ikipe y'u Burayi bakaba bamutangaho na miliyoni y'idolari so rero urabyumva amakipe yacu investing nibwo the more you invest nibwo nyine ubona ibyo ushaka nibwo gwe amatsiro yabona kujya mu matsiro ubungu ya CAF Confederations Cup Lorenzo kwikarifiya gusa ni note ya 700 yego kwikarifiya gusa mu matsinda
abantu rero bigize bwo n'ubutumwa nkaho bashaka kugirira impuhwe ekipe ya APR ngiri guhendwa iri gutanga amafaranga mwirire n'urubyaro rwanyu kubera ko icyo APR irota kugeraho nayo ubwayo imbere barabizi ko batarabona n'ubushobozi bwo kubigeraho ubu bushobozi mwe mubona nkaho buhambaye APR ntiragera ku bushobozi bwo kuba amakipe uzi ko amakipe agera mu matsinda ya Champions League ari amakipe 16 ubundi ubivuze mu yandi magambo kugira ngo ugere amakipe 16 yagera mu matsinda nuko uyu makipe 16 meza muri Afrika right yego so mu makipe 16 ya mbere muri Afrika nta kipe kigira ikibazo cyo guhura umukinnyi w'ibihumbi 150 cyangwa 200 hayo ahubwo hari nanda shora arenza yo kure cyane kurusha APR kayikuba n'inshuro nyinshi nayo adashobora kugera mu matsinda muri iki gihe so APR iracyari mu rugendo na gatambwe ku kandi abantu ya mafaranga kanga n'abantu bagereranya n'andi makipe yo mu Rwanda za Kiyovu za Reyo za Musanze za AS Kigali ariko ufashe ku rwego rw'akarere na Afrika muri rusange iracyari nayo mu rugendo na gatambwe ku kandi uyu ni rutayizamu kuri jewe ahubwo APR amafaranga irimo gutanga aracyari make kuko niba intego ari kujya mu matsinda amafaranga aracyari make pe Minadefi zamura imari babona abakinnyi ibihumbi 200 300 kuko niyo n'urugo bagezeho ngenda nshaka kumukora description wenda ku muntu ibereye mu rugo amenye ngo rutayizamu meze gute tumusoza kugira ngo tumukaye muri Murera n'umukinnyi muremure afite metero 1 na santimetero 84 birumvikana ko byanze bikunze buryo umukinnyi ugeze muri metero 1 na santimetero 84 abari muremure ariko ikiza cyo kwishimira ashaka kuba muremure ariko adafite ibiro afite ibiro n'umusore cyane afite akwafe gacamo hejuru ari umuntu wanyandikira ngo ati urunugiro rwiza rw'ibyo mwitaga ngo ijigo nijigo afite itamago oya zira ni kwafe zo muri 2006 ubundi umukinnyi w'umukongomani umukinnyi w'umunya Cameroon uwo muri 2006 yagomba kuba afite iriya kwafe gateretse zitamanuka hasi gateretse hejuru umuntu ushaka gupima yitwa umunyaserbiya none nibwo ngiye kumushyira ku munsi nicyo nashaka kugeraho aramutereka kuri bench akinisha Arsene Tuguma none bakinisha uriyo kuzagorana mu kibuga ushaka kuzagorana kuko abafana bapire barifuza ngo twakabonye ubusatirizi burimo abagande babiri n'uyu munya Burkina Faso mu Burkina Be bakavuga bati hakimukibona ko yagacira uruhande rumwe Denis Omeda agacira urundi tukadatakisha nde uyu musore Watara ukibaza ngo Mediane yabamo nde banirinda umumaro w'abanyamahanga ushaka kurenga uravuga ngo Mamadou Lamine Ba agomba kuba arimo nka nimero 10 useriva izo mpande na seriva muri attack kuko arabishoboye cyane ni uzatanga umwanya ahubwo bazamukuramo bakoresha hagati ruboneka na Daud bazakoresha ruboneka na Daud na Ramazani ngo nyine ugomba kwita Ramazani ruboneka Daud ikota y'abanyarwanda y'abakinnyi batandatu b'abanyamahanga ntabwo izatuma APR ikoresha abakinnyi bose ifite cyo n'uruca abana niba igomba gukoresha Swana akaba ari hara muri Axe Centrale umuzamu akaba ari umunyamahanga cyangwa Swana akavamo akajyamo Yunus byose birashoboka aya nanone waba wisubije inyuma Swana no defenseur wa mbere mu Rwanda ariko Swana arusha abadefenseur bose mu Rwanda cyane muri champion kubera ko APR ntabwo yatakwa cyane bikabije n'amakipe biri gukina muri champion na suggesting ko bakinisha Yunus muri defense kugira ngo Mamadou Lamine Ba aze kuza mu busatirizi uranyobeje ubanyanye gupangira Mamadou Lamine Ba agomba kuba reka nyigupangira niyo mukinnyi w'afite muri mediane ndaje nyigupangira ngo 11 none uyu mupangire tujya no muri Murera